hari abagabo bari kushwana n'abagore bagakora divorce zihuse kugira ngo umugabo ahita arongora umudiyasipora ejo nagera hari i Burayi yabonye ibyangombwa ahita ashwana n'uwo yarongoye agaruka twari mama bitangaza umuntu akagenda agashwana akamwe ati murabeho ndagiye akajya divorce yihuta kuko ntabwo washwana n'umugore icyumweru kimwe ibyumweru bibiri ngo uhite ujya gusaba divorce icyo ntikibaho analyse yanjye ntibyemeye kabiri ntabwo washwana n'umugore wumvise ngo uhite ujya muri social media utangaze ngo nge nta mugore mfite yego hari uri kwereka mwabyumvikanye ntazibana zidakomanya amahembe ibi byanjye bibiyane yarabyihanganiye nanjye nihanganira ibyo byose bishingiye mu kubira ngo ndakubabariye nawe akambabarira tukaba papa w'abana kubera inshuro nyinshi ukumira umuryango wawe udabushaka kuza kuri social media inde kandi bazi wowe ahubwo waranzaniye umugore muri social media igihano nzaguhanisha sinzataha ubukwe bwawe uzapfa kurwerera gusa wewe waranzaniye madamu mu kiganiro ariko abantu baramukunda indese madamu wawe niba bamukunda bazaje bajya kumusura ubu ufite ubwoba bw'iki inde ubwoba bw'iki nakwirirwa mvuga ukungu nagira umunwa nk'uyu n'umugore akagira umunwa nk'uyu na Sandra akirirwa mu kiganiro ubwo rugo rwazabaho uwo muryango wazabaho genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire reka nizere ko abantu badukurikira bari mu bice bitandukanye mumeze neza umwaka mushya muhire ku bantu bacu bari mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'u Rwanda ubwo ndavuga bareba ibiganiro byacu bya buri munsi turagarutse turi muri Vabu cyane kumwe n'Umusambi TV abantu bagiye babashyigikire ndetse kuri The Vibe murabizi ko yo twahageze abari Vabu urugendo Online TV Umusambi TV The Vibe TV kwa mbere ingofero kwa kabiri ingofero kwa gatatu ingofero ariko usigaye wambara nk'umujyama ko umwana ega ubundi basogokuru bashaje bakenyutse kubera kwizi kamera zari zitaraza Kigali yari itariyubaka yego uko wihinduye niko ugomba kumera yego niba rero Imana ivango tuzarama imyaka magana n'amagana tugomba kwiyubaka umeze neza cyane utangiye umwaka umeze neza nta kibazo usura ubona ameze neza gute ampaye ntangiye umwaka ameze neza yego se mbeshya abantu uje kugira ngo ntabwo tukibwira abantu ngo ibi nibi ahubwo dushyikira umurimo w'Imana nyine niko mwabyubatse murara murira mukarara mwihengetse ngo mumeze nabi ugiye kwiyahura ngo ameze neza amakuru ni meza mwara yemeze nabi apote jewe reka dutangire ikiganiro mfata telefone yanjye ngiye gushyigikira The Vibe ibyo bintu byawe nawe nyine reka ngewe Vabu zahita ziza ngiye gushyigikira ibundi y'abantu bambwiye ko urumva munshyigikire mwana ngiye gushyigikira The Vibe kandi ndayishyigikira n'abantu badukurikiye reba rero ukuntu inshuti zawe reba rero ukuntu ibintu inshuti zanjye abantu bose bo ku rugendo impamvu uvuze ngo tujye gushyigikira The Vibe ubwo nuko nyine ariyo gushyigikirwa nkwiriye gushyigikirwa mwana ikwiriye gushyigikirwa ituro ryubawe kanda akanyenyeri kajira kanda akanyenyeri ko mfite ubwoba nimukagire ubwoba kuko neze ko ryatinze mu kirere message yaje kubera ko ibintu bimeze neza cyane Mungu mama nta muhanuzi urarutariye nukuri kwina igini rirapfuye yego urakoze gutanga ituro
urakoze cyane amavuta Imana ihumugisha urugendo online Imana ihumugisha umuryango wawe uyu mwaka uzakubere mwiza ubuzima bwawe buhinduke abakwanga bazangare ibikurwanya bizakujye kure uzakomera uzagera kure ejo hawe ni heza amena wigendera ituro urakoze cyane umushumba mukanya ndi gukoresha ndabiheraho ndi gukoresha kuri ikiganiro abantu bagiye babona Claude ameze nk'uri guterana amagambo na Apotre Yungo ariko ambwiye ikintu gikomeye arambwe ati uko wabonaga nterana na Apotre Yungo amagambo kose ndamutinya kuko ngo ufite ikintu bita akanwa gashobora kuvamo no kutajya ugakoresha waturiraho umuntu ibintu bibi muri 2002 na 2003 umwaka wa 2002 nzi inshuro nariye mu mwaka ibyo kurya bitetse nzi n'inshuro mu mwaka naraye mu nzu 2003 hafi umwaka wose sinararaga mu nzu nararaga mu butayu hanyuma mu mpano Imana yampaye icyo gihe no muri kondisiyo yampaye yambwiye ko uko nzajya ndakara sinzasengera umuntu ndakaye sinzanavuma umuntu sinzanatureho umuntu ikintu kibi ndamutse nkubwiye ibibi natuye ingorane abantu bahuye nabyo ntabwo wantahana sinava kuri iyi kamera kandi ntacyo nabatwaye ibyo bintu Claude yavuze ati Brigitte n'umugabo wo kubihamya nigwe wanabimubwiye iyo ni impano Imana yampaye buri hari n'abantu baca mu gikaya kambwe ati Joseph ati mbabarira usengera uyu muntu umvumira uyu muntu yarambabaje nk'abantu Imana ntabwo ndi bubikore kuko akanwa kanjye gatanga umugisha ariko nanjye nzamutse yabago ndateze mvuye mu mujyi ngiye ku rutare nisho ngiye kugusengera Imana ngiye kukwaturaho ikintu sha ari umwana bagutera inda ari umugabo uramubona ari akazi urakabona umva ari ukukwimura ndaguhambiriza jya kubaza abakristo bo mu bigo none ntago yaba ari wowe waturiyeho papa bitangaza na mabitangaza utandukana dore ko bagiye bagaragara kuri social media bakuvuga nabi bariya se bariya se wakwije kubasengera watandukanya n'ubundi abatari kumwe bariya bari kuse urugo rwabo rwari rwubatse mu manegeka sibyo ugendeye kuki ngendeye ku mateka yabo kandi nabo baranyuranye mu buzima bwiza Imana ikaza kubagira neza ya papa bitangaza ariko utuka umugore y'ikitutsi kimara iminota 5-7 nimuzifite nimuzifite ngo gacibwa ibi nibi kwico gihe se batatandukanye kabiri papa bitangaza uramuyobowe yigaragura mu byondo ngo yirukanye Bishop Rugagi baguye kera iyo abantu ro batakaje Imana ikimenyetso cy'umukristo waguye aratukana avuga ibishegu aratukana ikimenyetso cy'umukristo waguye anywa inzoga kandi urabizi ko wumvise agotomera wumvise ikimenyetso cy'umukristo waguye wumvise yego ntatinya gushyira ibyiwe n'umugore ahagaragara buriya ntabwo wakwirirwa buriya wabataho umwanya ngo urabaturaho ibintu bije abantu benshi bari kuvuga ngo bakeneye deliverance abantu benshi bari kuvuga ngo bano bantu kubera igihe bari bamaze batavugwa bameze nk'abazimye ibi bintu bari gukora cyangwa se biri kubabaho abantu benshi bari kubifata nkaho ari ugutwika cyangwa ari prank yo kugira ngo bongere bagaruke bavugwe abantu banabagirira impuhwe babaha amafaranga none se ntiwumvise Pastor Mutesi ahamagara atabagore 10 mufite ubushobozi muce mu gikari tujye kureba mama bitangaza ariko byasaga nko kumukina ku mubyimba inde we nyine nawe habonetsemo akantu katari keza kutu video yabanje kunyuza naramucyashye Mutesi yasabye imbabazi mwongere kubivuga ntabwo yagomba kunyuzamo turiya tu video none se ikintu abantu bari kuvuga ngo harimo imikino ariko papa bitangaza yamaze hano mfite na kopi yamaze kugera mu nkiko gatanya anadusubirize wenda hamwe urumva ko Apostle Yonga tubwiye ko ura rugo n'ubundi ngo rwari rwubatse ku manegeka ese urugo rwubakwa ku manegeka rukamara imyaka 18 isaga 19 ushaka no kumara imyaka 30
kuko iyo ari imbaraga ebyiri zihanganye mu rugo yego haba harimo umushaka iyo byubatse bityo birimo ibibazo haba hari umushaka kubaka mama bitangaza rero gare ashaka kubaka yego kubera ko umugabo yagiye amutakagenda yego akongera akagaruka akavuga ati karibu umugabo wanjye sibyo iyo rero mu rugo harimo ushaka kubaka muranasazana ni nabyo nshobora kuvuga yuko nubwo bakwandika ngo bagiye muri divorce cyangwa bagiye ahandi iyo wa mugore ahora avuga ati umugabo wanjye ni satani yamuntwaye aragenda akagaruka icya kabiri ibintu bya showbiz birimo deal hari abagabo bari kushwana n'abagore bagakora divorce zihuse kugira ngo umugabo ahite arongora umudiyasipora ejo nagera hari i Burayi yabonye ibyangombwa ahita ashwana n'uwo yarongoye agaruka twari mama bitangaza biri kuvugwa ko nubundi nyuma y'ihangana ngira ngo Pateri n'umushuti wabo arabazi cyane hashobora kuba n'umuntu ari umudiaspora ubyihishe nyuma noneho rero we kugira ngo ashwane agashwana umuntu akagenda agashwana akamwe ati murabeho ndagiye akajya divorce yihuta kuko ntabwo washwana n'umugore icyumweru kimwe ibyumweru bibiri ngo uhite ujya gusaba divorce icyo ntikibaho analyse yanjye ntibyemeye kabiri ntabwo washwana n'umugore wumvise ngo uhite ujya muri social media utangaze ngo nge nta mugore mfite hari uri kwereka mwabyumvikanye mwabyumvikanye hari na nese ubu jewe mfite umugabo umugore yaje kundeba ngo musengere umugabo we ari kumbwira ati we mbabarira dukore divorce je mfite umugore unkunda nitumara gukora divorce nzahita uwo mugore asanjyana namara kunjyana nimpagera nzahita nshwana nawe nzaba nahageze nkudekarare nese nkubwira umugabo uzwi we yari n'umupasiteri yakoze ubukwe ararongora amaze gukora ubukwe bwabereye muri no hoteli yo y'Ishorongi umugore araza avuye hanze bakora ubukwe muri hoteli y'Ishorongi wayoba ubukwe ndabuzi nagomana no kubutahananga kubujyamo ari umubishop arangije ararongora kandi yari agifite umugore ariko byari diru yaje gukunda byari diru bitakunze suzi ibyo yamukuyeho yamukuyeho imodoka mukuraho akazi amukuraho ikinuba mu gihugu cyo hanze yarigendeye ibyo ni diru rero bashaka no gukora diru ati rero kugira ngo tuve mu Rwanda reka tuserebure gatoya nindangiza dukore divorce kuko ntabwo washwana n'umugore uje nashwana n'umugore kuko yantutse icyumweru kimwe divorce ninde muntu usanga muri iki gihugu washwanye n'umugore mu cyumweru kimwe bibiri akajya gusaba divorce ese wari washwanaho n'umugore wawe inde kubera iki se niba narashwanye n'umugore mbivuge kutaje kuri social media ntazibana zidakomanya amahembe ibi byanjye Bibiane yarabyihanganiye nanjye nihanganira ibyo byose bishingiye mu kubera ngo ndakubabariye nawe akambabarira tukaba papa w'abana kubera inshuro nyinshi ukumira umuryango wawe udabushaka kuza kuri social media inde kandi bazi wowe ahubwo waranzaniye umugore muri social media igihano nzaguhanisha sinzataha ubukwe bwawe uzapfa kurwerera gusa we waranzaniye madamu mu kiganiro ariko abantu baramukunda indese madamu wawe niba bamukunda bazajya bajya kumusura ubu ufite ubwoba bw'iki inde ubwoba bw'iki nakwirirwa mvuga ukungu nagira umunwa nk'uyu n'umugore akagira umunwa nk'uyu na Sandra akiduka mu kiganiro urwo rugo rwazabaho uwo muryango wazabaho ubona se babuzwe n'iki mwabaho mugakomera sha nese abaje muri social media ari babiri bakomeje nibangaye bose barindi mu kirari niba nk'umugore wa Korode n'uburyo avuga nawaje muri social media mukajya mutera kamera rwamara kabiri ubu wanje nawe nkajya mwirirwa mumutera kamera rwamara kabiri bibaze mwese baba sha umugore wafashe ifaranga rya social media n'umugabo yarifashe bazumurira ikatanzajya muhahira jewe nawe nyine akora uturimo twiwe yihahire ariko ibya social media ibintu bya social media ariko ushaka kuba warabitinyemo inde
Ako barabigiriyemo ubwoba ukuntu mwese se murayizi ko nyibarusha kuko usigaye witwara ishusho media ndayibarusha kuko nta watunze kamera mwambaye amapingu nta nuwabwirije yambaye nta nuwabwirije igiterane yambaye ikabutura wari bwabwiriza igiterane wambaye ikabutura uzi kubwiriza igiterane wambaye ikabutura watahuka tuzamuka muri nivo ya 3 hejuru kuryama unani waguye agacuga hita urya igiko urya amagarama y'ibigori n'ibishimbo yambaye ikabutura ninde se ariko arahari Pastor Kim ya Kim nigeze kumubona mu rusengero yambaye ikabutura wa Kicukiro uriya Kim uri hano munsi y'ikibuga cy'indege wabo hano munsi y'ikibuga cy'indege yego nyine hari amavideo nabonye yabwiriza yambaye ikabutura oya ahubwo nomero yenda muhamagara ari muri Amerika ni yirindi bara wenda ikabutura umuntu yambaye ikabutura mu rusengero uramubeshye yakimu ntabwo yambaye ikabutura yaje kubwiriza yego rwose n'abasemuzi be bambaye amakabutura apote kubera iki inshuro nyinshi dusanga reba nko muri iki kibuga tutanagiye kura ahantu turi abantu benshi bahari bita abakozi b'Imana bahanuza abavuga butumwa abenshi bakoze amadivorce inde abenshi barananiwe kubera iki ibyo bintu tutabisanga mu basinzi bo mutubari nta muntu hanura niba uri umuhanuzi ukaba warakoze divorce n'umugore ahubwo banyereka mbirukane kuri kamera muri iki kigo hano baruzuye bariya rusaba bose saba hano nose wahanura iki kandi warataye umugore niko mwabahanuzi bego mwataye abagore none muri guhanura buriya bari guhanura barataye mwabahanuzi bego mwataye abagore none muri guhanura bari guhanura fakungegera wangu n'amabandi fakungegera n'amabandi abahanuzi bataye abagore n'abana ntabwo bakiwa ari abahanuzi baba barabaye ingegera n'amabandi ariko Imana yagukora bahanura warataye umugore n'abantu ba muri ghetto unywa no ku gacupa ariko Mana we Imana irababaye ifite isosemi se bo bakiriya dufite inde nibo bakiye mufite muri social media birirwa babeshya oya no kutubari umuhanuzi w'inzoga umuhanuzi w'itabi umuhanuzi wataye umugore n'abana utuye muri ghetto Imana yamuvugiramo gute iyo bamaze gusoma gacupa nibwo bajya mu nibwo bahanura rero bajya mu ndimi bicaye kuri wa muriro bacanira oraje jewe umugore antaye Bibiliya nzatera kamera mbabwire nivuga butumwa nabaye ndihagaritse ngiye gusengera umugore wanjye agaruka ariko apote ukunda kugaragara wibasira ngo abantu abahanuzi baturutse Cyangugu baje bameze neza none ubu none se Cyangugu siyo twajyaga gushaka Imana uzi imodoka mpakiye twuzuye mu mamodoka turi muri Nyungwe tugiye gushaka abahanuzi Cyangugu turi kwisha turi ku nkombo twagikizwa turi kwisha turi ku nkombo turi ku musozi wa Murya turi mu buvumo wumvise turi za Gashonga twagiye gushaka Imana Cyangugu nanye mbahanurira mbabwira nti Imana izabazana i Kigali none byaje Kigali birajya ntibyogosha ubwanwa bya bintu by'ibigabo abahanuzi bafite utubari hafi ya bose nabi Cyangugu turugo n'umanutse n'umunyacyangugu abahanuzi to baribona bari guhanura bataye abagore bari ya bose n'abanyacyangugu sirabari yasaba uriya ni yataye umugore n'umuzi uriya ni yatandukanye nubona ko bamutereye kamera abahanuzi bose bahanura bumvise bafite utubari banywa inzoga n'abanyacyangugu ubona byaratewe n'iki ubundi murangira yadufashije mwana akabakuramo umukwaba akabasubiza sahiga ngo genda badukurura Nyabarongo watu umugore n'abana batandukajya muri ghetto ukanywa inzoga urangiza ubangura hanura koko wahanura inde izahagara ku bitugu by'abapfapfa none uwo mupfapfa yagiye kwinywera inzoga n'itabarahanura iki cyangwa akaba ari icyapa kiyobora abagenzi Imana sikeneye ibyapa ntizahijya Imana ntikeneye ibyapa izahijya yagukoresha ariko uri icyapa inde abantu bakagenda ugasigara Imana ntikoresha ibyapa ibyo nabyo ntabwo njya mbyemera ngo izahagara ku bitugu by'abapfapfa yagara ku bitugu by'abapfapfa yabuza abazima ikoresha abantu nk'ibyapa yakoresheje abazima Imana ntikoresha abapfuye ikoresha abazima ntabwo ujye bemera ko umuntu w'umupagana ashobora kuba Imana yaramuhaye impano inde wapi nta mpano z'abapagani
impano z'Imana iyo wavangiwe zirigendera usiga wumvize zirigendera wagarukira Imana zikagaruka impano n'agakiza iyo ne experience wangu genza ubuhanuzi bwa experience ubuvuye ubuhanuzi abamwe ubuhanuzi bw'uburyo bune hari ubuhanuzi buvuye ku Mana hakaba ijwi rya Satani hakaba ijwi ry'ibitekerezo n'ijwi rya experience kureba umuntu kuko ubona twaye imodoka nziza ngo azajya Dubai iyo ne experience nta buhanuzi burimo kwicara kwiduka ry'umuntu ngo Imana igiye kuwukorera uko iyo ne experience ninde yazirabukora umuhanuzi subano haje umuhanuzi ni abaterura mwese izi kamera nimwagwirira namuzirukankana none haba bampanura ko ngiye gushaka baba uze kuguhanurira ko ugiye kurongora ubundi uri imanzi ndewe ahubwo huye n'umuhanuzi yakwihanisha abo warongoye n'abo waterese reka nta mwana w'Imana ukora ibyo urahaje nshaka kunteranya naho nsenge kandi ubu wanterura ukajugunya ntabwo njya mbikora Potere urabizi agiye mureka kubeshyira ugende umuntu wabeshagura abantu n'abahanuzi watumye ku itorero ryanjye bandengeje bundi inde baragutenze nagushyize ku mugaragaro uwo mupastor wagutenze uze kuma numero nanjye muhitura arinze itorero ngo akabari arinze itorero nk'uzaribazwa niba mwisemo tubari mukoro tubari niba mwisemo gusambana abantu babindanye ariko be kujya babeshyira ngo Imana iravuze ako poto agakiza wari ufite ukiri mu butayu ugikennye niko ugifite ubu ngubu ubu kikubye kabiri I have Holy Spirit arikaho ni nyuma yo kuva hariya no kikubye kabiri karajya he wari bwigere ubona yo Apotre Yongo yicaye mu kabari mu macupa we bwigere ubona Apotre Yongo ari kujya muri hoteli ari gutereta umukobwa w'abandi ntabwo ujya muri hoteli inde cyakoze baje bavuga ngo bafite utuvideo twawe usegewe ndi ihene video bafite utuvideo kw'abagabo bihindura ihene interenganya n'indgawe uragira video sange yongiye kunywa kofi aho nywera kofi abo bose bavuga utuvideo nibayigurira umvise nibayigurira yongiye kuryanika kuri terasi bose babibona nasose ngendana n'imfura yanjye n'umukurikira ubwo se utuvideo n'utwiki nanywera kofi nahazi zaza kugafata akavideo uya nta kavideo uzasanga mwana kavideo se ka iki niki umugabo ugeze mu myaka yanjye abari kubaka umuryango akeneye abakwe n'abakazana agomba guhesha Imana icyubahiro agahisha turi kurwana no kwiyubaka no kubaka amatorero no kubaga imyaka 16 twakubaka ikintu ntabwo turi kurwana n'ibyo bintu bidafite yego imyaka 18 Papa Bitangaza na Mama Bitangaza bamaranye banyuranye mu buzima bw'ubukene bakodesha yego ubu barubatse bafite n'ibindi bikorwa ku ruhande nibwo batandukanye ariko wumvise iriya ni diru ya Papa Bitangaza kugira ngo abone umugore w'umudiaspora azagaruka yitwariye Papa Bitangaza naho nkurahiye Imana Papa Bitangaza na Mama Bitangaza ntibatandukana nubwo umwe yajya muri Amerika bakusahurira mu bubiri uriya ni gupfa na guhambana Papa Bitangaza si Mama Bitangaza Mama Bitangaza si Papa Bitangaza o Mama Bitangaza kanda Papa Bitangaza akagaruka arahaza iriya ni di ko bari gushyirana hanze se hari hanze nyine ni ukugira ngo wa mugore mu diaspora yohereza ifaranga vuba hanyuma bigaragare yuko nyine byaranye arakubeshyaga se yarabumviye se ariko bavuga gukunda yarabwiye ati Yongwe ndamukunda ibyo mwavuga byose yarigiye nawe wagiraga ubwoba hari abantu bakuvuga ibintu kavuga atari ko babantu bazi kwitegereza ibyo bavugaga ko ari ukuri ko baba nyenye se nubundi nari nyenye nubundi acyakenye ariko Apostle Yongwe reka turebere hamwe wenda tuvugiye kuri baraba Bitangaza wenda ubona ko ngo harimo diru y'umudiaspora utuma bapushinga biriya bintu wenda kugira ngo bigere mu nkiko ni gute umuntu yamara imyaka 18 abana n'umugore cyangwa abana n'umugabo ariko harimo umwe ukomeretsa undi ariko ntibasenye ubona ko kwihangana kwa gushingiye kuki gushingiye ku kumwe afite icyo arusha undi yego icyo ni iki urumva ngewe icyambere arabona ko ibyo byose ari Satani yego warukungu rwabije mu masaka yego undi aravuga ati jewe ntabwo nase uwo kanavuga ati sinasenya urugo naba mbabaje abana umwe azi neza ko umwe ari igisubizo cy'undi yego hari undi rero wa undi rero ushyiramo imbaraga gusenya abafite ikindi ararikira muri iki gihe nta muntu utandukana n'umugore adafite uwatereta yego ibyo bimenye rwose nta muntu utandukanya n'umugore adafite uwatereta niyo mpamvu umuntu azatandukana n'umugore mu minsi 3 ahita atangaza fiancé atangaza ubukwe
cyangwa se atangaze divorce kuko iyo gutandukana n'umugore hari umuryango wa papa bitangaza hari n'umuryango wa Joel hari n'itoro hari n'abashumba bakorana mbere na mbere rero urabanza ukagoragoza kuko bose bazi ko imbaraga z'amasengesho zikora ariko kuko umwe ashobora kuvuga ati jewe reka mute vuba mbigire vuba mbone urugendo nigendere nugenda rero n'ubundi ibibazo by'abana bizaguma bigukurikirana kuko azaguhamagara kubwira ibibazo biri mu muryango ukuvuga ngo impamvu batatandukana bafitanye abana kuko nabonye no mu byo yandikiye urukiko basaba harimo gutandukana ariko akagira abana bamwe ajyana n'abasigarana kuko mu kantu gatoya wenda mu kanya nasomye yandikiye urukiko icyo yasabaga ko harimo ko babaha gatanya bakabatandukanya n'umugore we ikindi ko babakura mu bitabo by'irangamimerere ikindi kwemeza ko imitungo yose bashakanye harimo ibibanza harimo n'inzu harimo n'imodoka babigabanya bakangana ikindi ko abana babyaranye umugore yasigarana 2 n'uri mu nda umugabo nawe agatwara 2 umva haniho ruba ruzingiye n'ubundi kandi akazagira uburenganzira bwo kujya ajya gusura abana be cyari ibyo byihore bapfuye iki ubundi bapfuye iki bapfuye iki wewe mwabana urumva ibibazo byabo ni ibibazo byatangiye kera ahubwo uwadekaraye ko nyine ashaka gatanya ntago ari we twari twiteze ko yayidekarara ibibazo erega ikiru cya mbere harimo ibibazo by'amafaranga yamutwaye y'inzu miliyoni 10 ariko nimbarutso ya inzu bari bagurishije miliyoni uza amafaranga muri social media yanyuze mu maboko ya Joel ni menshi uza amafaranga yanyuze mu maboko y'umugore wa Joel ayo ni menshi ntabwo ro kwa Joel wapfa miliyoni 2 niyo mpamvu ntabyemera ariko imbarutso harimo no kugenda n'uburyo bitangaza yagendaga kamara igihe yarahukanye ibyo wabyihoreye umugore n'umugabo n'umenye ntago zimumbwira ngo barahukanye umugabo n'umugore n'umenye ibyabo umugore ukufitiye abana 4 nanajya mu giti bazahura nanajya munsi y'ubutaka bazahura ibyo byihoreye imikino abantu bari gukina muri social media no kwiririmbira kakarimo ngo agakecuru kanje kandekire nakabonye ngakunze kandekire haracu wambaye mwana abantu bari gukora umuti abantu bari gukora umuti bari muri tekinike zikomeye sibo bonyine hari n'abandi ibi bintu harimo ni experience yo kubirebesha amaso cyangwa uri kubireba mu mwuka jewe se hari ibyo mandebera mu mwuka uko mbivuze subira mu biganiro byose nakoze urebe icyo navuze ko kitabaye nkuko nakivuze je ntabwo nzaza banterere kamera mbabwire ngo Uwiteka aravuze ahubwo nzicara mbabwire ibintu mubone byabaye kugira ngo batazambaza ibyo nahanuye kuko siniyamamaza ibyo rero nukwidira yubatse yego ikindi abantu bashyigikire ivuga butumwa mushyigikire abakozi b'Imana The Vibe wayitera inkunga kuko ikeneye kwiyubaka ikagira n'ibindi byiza cyane binyuze kuri nimero ya Apotre turi buze gushyiraho ngira ngo ibyo birasobanutse cyane ugiye gukora iki rero nubwo bakuvuga ariko ibyo ari byo byose ni umukozi w'Imana mugenzi wawe hari icyo mwagakoze bari abantu barabavuga butumwa bombi barabapasteri bombi kuba bari kumwe hari icyo bari bamariye umurimo w'Imana ntabwo nabemeraga nk'abapasteri nabemeraga nk'abantu bari muri showbiz nk'aba YouTube ntabwo mbemera nk'abapastor kandi bari imitswe oya ntabwo mbyemera papa w'ibitangaza ntabwo mbyemera naza kumva ikiganiro nta bitangaza Imana yamukoresheje ari hano ngo mbivuga yumva ko ntabyemera kuva ku munsi numva mu kanwa kwe nkaturuka ibitutsi nk'ibyo numvise kuri social media ntabwo nemera ko ari pasteur kabiri kuva ku munsi mubona yigaragura mu byondo avuga rugagi ntabwo nemera ko ari pastor nawe yaragusenya yari yaraguye kera yigeze abawe je ibyo kunsenya ntabwo mbiha agaciro oya social media we yamvugaga kugira ngo azamuke kandi yarazamutse sibyo ntabwo rero ibyo mbiha agaciro hari ikintu umuntu akora yitwa pasteur yego sibyo ugahita wibaza ugira umubabaro kuwamwimitse ukagira n'umubabaro kuri we
ntabwo rero ibyiwe byangusha nta nubwo byantungu. Nta pastor unywa inzoga, nta pastor utukana, sibyo? Nta pastor uzana ibibazo byo kubuririwe n'umugore muri social media. Nta pastor ubona pastor umugenzi we yagize ibyago ngo agende yigaragura mu byondo kwamuciye mu gihugu. Oya. None biranababaje ko ari we uri gushaka kuko yavuze ko niwe muntu ngo ushobora kumwunga n'umugore we. Inde? Yavuze ko atabonye Bishop Rugagi nta wundi muntu akeneye. Iyo ni ya mitwiko nyine. Iyaza ko niba akeneye Bishop Rugagi amwunge aba yandikiye urukiko. Uri ari gushaka kugira ngo mumuvuge ubundi se ne kuzongera kumuvuga gute? Ne kuzongera kuvuga izina rye gute? Ne mwari kuzamushyira kuri canu gute? Mwamushyizeho. Ura n'ugutwika mwamushyizeho. Ibintu byose byo kuri social media ari ikintu dukora tubitega igihe. Gusa ariko wenda ntago twarikura Apostle ngo tutamaje ku kibazo wenda cy'abana. Urumva papa bitangaza afite abana yabyaye. Abana bane. Ntabwo papa bitangaza yarara ariye azi ko abana be batari. Aho shira impungenge. Tugiye kurebera. Ntabwo papa bitangaza yarara ariye. Yego. Abana be batariye. Akunda abana be. Yego. No muri ako kamodoka kiwaba bapakiyemo. Ntabwo papa bitangaza yarara ariye. Umugore we azi ko atariye. Yego. Ibyo mbakura inzira ku murimo. Yego. Umugore murashwana ariko iyo mufitanye abana uca ku ruhande ugashyira kuri mobile money. Ntabwo papa bitangaza yabona miliyoni 5 ngo ahita ajya kuzibyinira. Wanasanga yaguza akabanza igasanze kuko abateganya ngo ejo nashira nzabigenza gute. Uya ni umugabo aratekereza. Reka turebere ku bana. Abana nyine abana se babaye bafite ababyeyi muri social media. Ukabona ababyeyi biyandaritse kuri social media kandi social media ntago igisaza. Asa abana bo bazitwara gute imbere y'abagenzi. Kubera ko nawe urabizi ko abawe wabarinze kuza muri social media. Sinabarinze kuza kuri social media niba naranabarinze ariko je barambona. Abana niba babona. Abana iyo babonye bimwe na bimwe mu byo twakoze muri social media harabaza bati kuki papi yabikoze. Yego. Kuki yarafite izihe nyungu. Hari n'abazabirabure ubwonko bw'abantu ntibwakira ibintu kimwe babifate nk'ibintu biraho bisanzwe. Ariko mu by'ukuri ahubwo iyo abana hari ababyeyi bakura divorce. Abana bamara gukura bakabunga bakabana. Nzu umudamu umwe yatandukanye n'umugabo bafitanye abana bane. Yego. Abahungu bari babiri yari umuhungu umwe n'abakobwa batatu. Abakobwa bamaze gukura babwira nyina bati mama uratubeshyura dukunda. Nyina we urumva yari n'umukozi akazi karakomeje ubuzima buba bwiza se buba bubi. Abana babwiye nyina ngo nona niba uzi ko watubye turi abakobwa bawe b'inkumi batatu uyu nawe akaba ari musaza wacu ari umusore amatiku wagiranye na papa na mama. Yego. Biriya ntabwo byagomba gutuma mutandukana. Bagiye kuzana se barabana urukundo barongera bararwubaka. Ariko hari amagambo umuntu avuga ayo magambo ntasaze. Tuge nk'urugero amagambo papa bitangaza yakoresheje muri iminsi byari nuse n'indangamirwa ariko iryo jambo n'umuntu usanzwe ntabwo yapfa kuryita. Icyo ni cyagikomere. Icyo ni cyagikomere. Icyo ni cyagikomere. Nubwo babyita indangamirwa Bibiri ivuga indaya arahabwa. Babyita indangamirwa Bibiri ivuga indaya arahabwa. Yego. N'amagambo abiri atandukanye. Nyine ibyo ni bya bindi bigira ingaruka ku bana. Yego. Nigeze kwakira umukobwa muri 2003 nkiri muri ADPR. Hanyuma ndetse maze kumwakira nzanira n'abakobwa batatu bavukanaga beza. Umwe agize 38 undi afite 30 undi afite 42 barabuza abagabo. Hanyuma nsanga ikibazo bahuye nacyo ni ubuhamya bubi bwa mama wabo. Yego. Kugeza ubwaso yavango washaka umukobwa wa naka. Washaka umukobwa wa naka. Iyo watukanye ibitutsi bikandikwa ahantu. Igihe umwana wawe azashaka nashwana n'umugabo umugabo azamwe turashaka kuntuka nkuko nyoko atukana. Nimushwana azakuyateka gushwana ubica kuri nyoko ubishwa kuri se. Ntabwo ari byiza bigira ingaruka ku bana. Yego.
kano kanya ni ihe nama waha papa bitangaza bitewe n'ibyo yavuze inama wamuha mbere yuko avuga uko yari kwitwara ni inama wamuha nyuma yuko ibyo yavuze uko yakwitwara nyuma y'ibi afite nomero yanjye ibijyanye n'inama nayikenera ngira biro ya Kasarinda ntabwo nahi inama papa bitangaza kuri social media afite nomero yanjye ni 0788 54 aje namwakira muri biro yanjye haba ari mwikawa yo kunywa tokorezi kwakira araza akicara nka mu inama nk'umugabo na inama rero namuha muri social media ahubwo reka nihera inama abumva ibi biganiro bose babwire ngo divorce ntabwo ari nziza divorce ntabwo ari nziza ni ugutsindwa nta muntu wahimbaza ngo aserebure yakoze divorce ahubwo akwiriye kurira kuri ubavu rwe rwamucitse kumukunzi we yamucitse nta muntu wakwishima yacanze abana afite abana 4 bakomoka ku bagore 4 iyo abagore 4 mwagiranye intambara ntabwo ari byiza wabona umugore agucika ntiwakwishima satani yamugutwaye murakoze nomero yanjye ni 0788 54 1118 Okay, urakoze cyane Apotre, Imana iguha umugisha ku mwanya uduhaye. Reka twizere ko abantu badukurikiye nabo bagiye kujya muri comment bakaduha ibitekerezo byabo uburyo babyumva.